Mureba content zarabuze. Kuba ameze gutya ntago ari uko ndi kujya kureba amafaranga, ahubwo ndi kujya gushaka content. Wazakareke yisemana akarayike kamwe basi. Ahubwo basi shyiraho aka like n'aga comment, mwana, twigendere pe. Twigendere kuko iyi mvura pe, iyi mvura, nawe ubwawe ari wowe ntago wakora ikiganiro kibure kurebwa n'abantu 10. Ariko man, byagoranye, ni ukuri ko Imana akanda ku gatima, ukanda ku gasaraba basi. Babwire mwana, babwire bakoreho. Basi wadukandiye ku gatima nimba utabishaka, basi ukaduha n'aga comment. Urabona dore iyi ni imvura ya danger, ariko ngo tuje gushaka video ngo tuza kwa uploadinga, ibintu byagoranye wa muntu waduhaye. Ibintu byagoranye muvandi, byagoranye. Wowe kora icyo wagakoze, kanda kuri ako gasaraba. Ubuse Twigendere. Twari tunaniwe kuryama man, twari tunaniwe kuryama, twari dufite kuba twaryama tugasinzira, ariko twavuze ngo reka tuze gushaka amafaranga muri iyi mvura. Basi se wadukurira akantu gatukura man, ako gasaraba gakureho man, n'agatima basi. Duhurire muri comment, utubwire niba nawe hari imvura yigeze kunyagira ujya gushaka Basi se aka video. Ibi bintu tubyihorere, ibi bintu tubyihorere. Reba twaje gushaka views, ibintu tubyihorere basi. Tugiye dukora iki?